Amakuru y'urupfu rwa Nziyumvira wasanzwe mu giti bikekwa ko yiyahuye Bishenyi mu mudugudu wa Nyagacyama mu kagari ka Muganza mu murenge wa Runda yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 20 z'ukwa gatanu 2022 abonwe n'abaturage bari bazindutse bajya mu kazi kabo bagahita bahamagara abayobozi bababwira ko hari umuntu babonye mu giti bikekwa ko yiyahuye nk'uko byashimangiwe na Rugwiro Ibrahim umukuru w'uyu mudugudu wa Nyagacyama hari mu masaha 12 n'iminota 5 neho umuntu ucuruza utegera abagenzi bajya mu ntara yaje kumpamagara ambwira ko hari umuntu wimanitse mu giti munsi y'umuhanda hano Bishenyi nibwo nahise nihuta kugira ngo mbanze menye ayo makuru neza niba ari byo koko ubwo ronyi hagera nahageze nibwo nahamagaye inzego z'umutekano ndetse n'abayobozi bankuriye kugira ngo babanze baze bamfashe muri iki kureba ikibazo uko kimeze ubwo bahageze bakoze ibigomba gukorwa ariko gusa umuntu tumusanze twaje kumusangamo impapuro byezerekana ko ari ikarongi ko ndetse twaje no kuvugana amasimukadi twaje kubona twaje kuvugana n'umuntu ngo bashobora kuba barabyaranye ariko bigaragara ko ari umuntu wiyahuye tutazi ntabwo atuye inaka oya ntago ubwo ubusambo bwo kwicana cyangwa se ntabihaba turi gukeka ko ari ibibazo by'umuntu ku giti cy'abayifitiye yakubuzima bamwe mu baturage babonye umurambo wa nyakwigendera bashimangira ko yaba yiyahuye koko ngo bitewe n'uko yasanganywe inkweto za congo z'umukara yari yambaye ipantaro y'ijinks y'ubururu ngo iyo aza kuba ari abamwishe bakamumanika bari kuba bamukuyemo iyi myenda n'izi nkweto yenda uriya muntu iyo aza kuba nk'umuntu ukuze ngendeye kubihuza n'urushako ariko njye nabonye atari umuntu ukuze cyane wakarenzwe n'ibyo bibazo cyakora kwiyahura bwashaka no kwiyahura bitewe n'uko yenda famiye yibo batabanye neza buryo famiye nazo zigira ibintu zidukoresha akaba n'umutungo yari afite akawuhombya mu buryo bumwe akabona iyo nkwa atazabona uko ayisobanura akavuga ati ubuzima bwanjye burarangiye kandi yahura nanjye mvuye hari aha kujya numva ngo gugugugwa umuntu ngo yigiye imanitse gugitimba ndaje nje kureba nsanga ko kari imanitse ntago munsi ntago namumenye nsanze dari mu gite kandara aba bamumanitse hadi na wamenya niba ari we wimanitse na wapfa kubimenya nahageze nsanga hari abantu bake ariko mu bantu bake bari bahari twebwe icyadutangaje nuko twabonye imanitse ariko ukeka ko ari nkawe wabikoze wenda ari nk'agahinda kawe muteye kuko hari igihe abantu tugira agahinda k'ibibazo birenze ugasanga umuntu afashe umwanzuro wo kwiyica kandi akica wenda ari ibibazo byari bimurenze gusa ikintu gitangaje ni uko nk'ahaba hari abantu bashinzwe umutekano ariko nka buriya kuba wenda yimanitse mu giti wenda kuba byagenze kuriya wasanga ari we wabishatse wenda bitewe n'ikibazo gikomeye nese ninde wabikora kuriya akarangiza ntamukuremo inkweto yari afite n'inkweto azambaye rwose buriya urabona ko ni ikibazo nyine yagize kirenze cyane kirenze wenda yagiranye na mugenzi we cyangwa se n'umugore wasanga uko biriya ntago wavuga yuko ari umuntu wamukoreye biriya hano haba hari abashinzwe umutekano hano ku ruganda rwa Kawunga yanavuze induru adashaka kwiyambura ubuzima bakabyumva bitewe n'inzara iri mu gihugu cyangwa iri hano hari igihe umuntu atekereza cyane ugasanga ariyaho bitewe n'ubuzima ntago natekerereza umuntu kubera nawe ntakiriho wenda ngo arabasha kubisobanura ariko ikigaragara cyo nimba yuri akajya mu giti akiyahura afite impamvu y'ibibazo mu mutwe cyangwa no mu mubiri we akaba ari byo byamuteye kwiyahura umuntu atamenya kereka buriya wenda nk'umuntu wenda umuzi baba baraganiriye ni we wenda waduha amakuru afatika kugira ngo tubashe kumenya cyateye umuvandimwe kuba yakwiyahura ubwo twakubukaga ha urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwari bugikomeje igikorwa cy'iperereza mu gihe umurambo wa nyakwigendera wari wamaze gukurwa muri iki giti bawushyira muri shitingi bawupakira mu modoka ya Hilux kugira ngo ujyanwe kwa muganga ukorerwe isuzumwa hamenyekane nimba yaba ari abagizi ba nabi bamuhitanye cyangwa se ari nyir'ubwite washatse kwiyambura ubuzima ubundi akaba yashyikirizwa umuryango we
agashyingurwa. BTN TV mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ndindahiro Valensi Papi. Kumugoroba wo kwa kabiri tariki ya 17 Gicurasi nibwo wumvishwe inkuru y'uyu mugabo ko yasanzwe umugozi yapfuye aho umugore we bashakanye witwa Francine Mukabaruta yavuze ko nta kibazo gikomeye uyu mugabo yari afite cyakora ngo yari amaze igihe arwaye ku buryo yari atangiye gutora mitende. Ku munsi w'ejo uyu mufasha we ngo yagiye ku kazi nk'uko bisanzwe cyakora ngo yaje gutungurwa no gusanga umugabo wamanitse mu mugozi yapfuye bikekwa ko yiyahuye. Kubera ko yari amaze igihe arwaye nakundaga kuza kare kenshi na kenshi nje kureba na nk'uko ameze mu rugo. Amaze igihe kitavuye mu bitaro, yaramaze iminsi navuye mu bitaro bya Gihundwe. Natunguwe sinabashije kubyakira nk'uko nageze hano nari nje mu nama y'umudugudu nyine nzanye n'umwana ngo umusigire nuko njya mu nama. Tusanga bumaze ngo umuntu nkingurire nahamagaye kuri telefoni bakumvise ariko hari agafunguzo nagendanaga ku rugi rwa hano ku irembo ubwo mfungura nifungurira nsanze bafunze ninjira mu nzu. Ngeze mu nzu nsanga bunamusize mu cyumba ntawurimo ariko nsanga umuryango w'inzira arangaye hano iyo kuri saro yo yari ifunze mbona inzu yo hanze irarangaye twororeramo inkoko. Ninjiye mu mwanya nibwo nabonye umuntu amanitse mu mugozi. Bamwe mu baturanyi bavuga ko uyu mugabo atarabanye neza n'uyu mugore kuko akenshi bahoraga bashyamiranye cyakora ngo ntibyari bikwiye ko umuntu yiyambura ubuzima kubera ko afitanye ikibazo na mugenzi we. Ntabwo byari bikwiye akihangana ibyamubaho byose akihangana ariko gufata icyemezo cyo kwiyambura ubuzima nabwo ntabwo yakoze neza. Nubwo yabanye nabi n'umugore ariko ntiyafata icyo cyemezo. Ubonye bikuraniye wagira wahunga wamuhunga ukamurekera umutungo ye nawe ugashaka kandi n'umuhungiye usanga ari agahinda kuko wenda batabanye n'umugore we neza simbizi sinzi amakuru yawe ngo arambe ngo yiyahuye. Ariko mu buzima busanzwe nimvuga ko batari babanye neza ari ukubyumva gutyo gusa ni ukubera umusaza usabana n'abandi wagira ikibazo akakutabara ni ukuri yasabanaga ntama nabagira ni ukwiyakira nase ikindi cyakorwa kwiyakira nyine mu byabaye byose ariko buriya nabwo nyine buriya yabonye bumurenze abona wenda ibyubwo bitameze neza kuko nyirawe yavugaga ko nyine batanye neza n'umugore ariko n'abaturanyi bagenzi bavuga ko nyine ikimuteye ari agahinda bene n'umubyeyi wacu nta kibazo twagiranaga n'abantu ariko nyine ukumva ko yagiranaga amakimbirane n'umugore bakabana neza bene si imanza zabo hari n'igihe abana bakiza bari no kurwana abayobozi si babaga bahari nyine. Ikibazo cyaba cyaratumye yiyahura ni uko n'umusaza yakeneraga nk'akantu akaba yakabura ariko yandi makimbirane ni uko bagurishije iriya nzu. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kamashangi Jean D'Amour Ndorimana avuga ko aya makuru ariyo cyakora uwo mugabo azashyingurwa ku munsi w'ejo. Nk'uko mwabyumvise inkuru yamenyekanye ku munsi w'ejo ku itariki 17 twahamagawe n'umugore wiwe atubwira ko agize ikibazo ubwo yari avuye mu kazi agiye mu rugo. Nuko rero ngo yakomeje azenguruka inzu yose biba ngombwa ko agera no mu gikoni ngo asanga umugabo ngo yimanitse ku kagozi nta kindi twakoze twambwiye tuti tegereza urwego rwa RIB ugira icyo ukora n'umukoro n'umwegere. Nuko twitabaje RIB yahageze ikora iperereza ryayo yansura ko uwo wiyahuye yajya nko kwa muganga bakajya gukora autopsy. Nta bibazo bidasanzwe bari bafitanye aba baturage babivuga bafite aho babikura cyane ko kugurisha umutungo ari uwundi. Ubutumwa tubagenera ni uko umuturage wese ufite ikibazo icyo ari cyo cyose ishishikariza abaturage ko umuturage wese afite ikibazo yakwegera abandi akajya baganiriza ariko gufata icyemezo cyo kwiyahura ni icyemezo kigayitse amakimbirane yakagaragazwa aho ari abaturage bakaganirizwa bagakemura.
Amakimbirane yo mu ngo akomeje kuba intandaro yuko bamwe biyambura ubuzima bya hato na hato muri aka karere ka Rusizi, kuko mu murenge wa Nyakabe mu minsi ishize hari umugabo w'imyaka 77 uherutse gusangwa mu mugozi yapfuye bikekwa ko yiyahuye bitewe n'uko umukobwa yabyariye iwabo. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Rusizi.